ahagutse n'ahanje nawe. Yesu ashimwe. Nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje, mbaha ikaze kuri ahagutse yanjye nawe, uyu muyoboro wacu wa YouTube aho tuvugira ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo biciye mu bikorwa no mu nyigisho zo kubohoka n'agakiza bigamije kugira ngo umubiri n'ubugingo bw'abantu bihemburwe. Imana rero iguha umugisha. Ni jewe hano Pastor Jackie wongeye kwicara ahangaha kuri iyi ntebe kugira ngo tuganire iby'ubugingo, kugira ngo tuganire turi ibyuma biryazana kugira ngo twongere duterane mu ijambo ry'Imana, duterane mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu njya nkubwira ngo ndagushuje mu izina rya Yesu Kristo kandi nguhaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo. Aya ni amateraniro yera yanjye nawe, kuko Bibiliya iravuga ngo aho ababiri cyangwa batatu bateraniye umwami Yesu aba ari hagati yabo. Ubu rero nanjye ahondi turi kumwe namwe bantu murenze 130. Imana ibahe umugisha. Nongeye kubashimira mwebwe abakoze subscribe. Mubije ko nabyitoje none mwebwe abakoze subscribe, ndabashimira cyane. Imana ibahe umugisha. Nkuko nyambivuga, wowe rwose uri umufatanya bikorwa wo kuvuga ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Reka dutangire dusenga twiragiza Imana. Rero hagati yacu muri riteraniro ryacu igihe uzaba winjiyemo Yesu azaba hari. Haleluya, kuko niryo jambo rye, ntabwo ari ukubeshya. Niyo mpamvu rero dutangira dusenga tumuhesha icyubahiro, tumuzamura kuko mwaba ari kumwe natwe. Haleluya, Imana iri kumwe natwe. Reka duce bugufi dusenge. Data wera, mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje, turaguhimbaje, tugushyize hejuru, tuguhaye icyubahiro ku munsi nk'uyu mwiza aho turi imbere yawe Uwiteka Imana yacu, tuvuga ibyawe no gukomera kwawe. Ni ukuri ni wowe Imana, nta yindi Imana ibaho, nta yigeze kubaho. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubutware n'ubushobozi, uri Imana ikomeye cyane, uri Imana irenze ibitekerezo byacu. Turagushimiye muri aka kanya ka nonaha aho duteraniye kuri ahagutse mu izina rya Yesu Kristo rikomeye ritangaje. Ni ukuri uri kumwe natwe, kuko ijambo ry'Imana rivuga yuko ababiri cyangwa batatu bateranye uba uri hagati yabo. None natwe uri kumwe natwe. Rero we acknowledge you. Turagushima kuri hano Mwami Imana ishobora byose. Niyo mpamvu tukwinginze Mwami, duciye bugufi n'imitima yacu ikugandukiye, wowe uri hagati yacu, wowe udakangwa n'ibihe n'ahantu. Uwiteka Mana uri kumwe nanjye, uri kumwe na mwene data hari hose, uri Imana ibere hose icyarimwe. Turagushyize hejuru, turaguhimbaje, turagushimye Data wera mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje. Turagushimye kubwo urukundo wadukunze, ukaba waduhaye umwana wawe w'ikinege kugira ngo adupfire ku musaraba, atumenera amaraso ye kugira ngo amaraso ari yaducungura. Urakoze ko waducunguye Mwami Imana yacu. Turagushimiye Data buja Mwami yuko atari amaraso gusa watumeneye ku musaraba, ahubwo waduhaye n'ijambo ryawe, ijambo ritwubaka, ijambo kandi ijambo rya nishobora gusubirayo ubusa. Turagushimiye yuko utaduhaye ijambo gusa, ahubwo waduhaye n'umwarimu n'umufasha n'umwigisha ariwe Mwuka Wera. Mwuka Wera, we acknowledge you Holy Spirit, we acknowledge you Ruach HaKodesh, we acknowledge you in our presence. Nukuri ukore imirimo ikomeye mu mitima yacu. Reka ibyo Uwiteka Imana ishaka ari byo tuvuga, ibyo Uwiteka Imana ishaka ari byo dukora. Uwiteka Mana, reka ibyo ushaka ari byo biba kuri yicano, ari byo biba kuri uyu mwene data, ari byo biba Data buja Mana y'imbaraga, Mana y'ibitangaza. Tukweretse buri muntu wese uri hano muri situation yaba arimo iyo ari yo yose. Uwiteka Mwami Imana yacu, tukweretse Data buja Mwami abari mu birori, abishimye ngo wishimane nabo. Tukweretse Data buja abari mu kababaro, Uwiteka Mana ngo bamara kababaro, abapfushije ababo, abababaye, ababoroga. Uwiteka Mwami Imana ubiyereke. Uwiteka Mana ishobora byose. Nukuri Mana, tukweretse Data buja abashonje kugira ngo bagaburire, abambaye ubusa kugira ngo bambike, abarwaye kugira ngo bakize, abari kwa muganga babuze amafaranga yo gutaha uyabahe. Uwiteka babuze yo kwivuza, abarwaye indwara zidakira. Uwiteka Mana ubakize, abafite agahinda Data ubamara agahinda, ubuzuze umunezero wawe, ubuzuze amahoro yawe.
yawe. Uwiteka dusengeye buri muntu wese kandi dusengeye na bene wacu bose bari mu ntambara, abo tuzi n'abo tutazi. Uwiteka Mwami Imana ishobora byose, ni wowe wenyine wazana amahoro ku isi, nta wundi, niwe Mwami w'amahoro. None Data wiyerekerera buri muntu wese, abari mu rugendo bari bagendera ku butaka, bagendera mu kirere, bagendera mu mazi, nabe wasohoza amahoro Mwami Uwiteka Mana yacu. Data cyane tukuretse abagushaka mu kuri no mu mwuka Uwiteka Mana kugira ngo bakubone. Tukuretse Data n'abagukomangira bagira ngo batabare. Tukuretse Data n'abafite ibyo bagusaba kugira ngo bibahe. Uwiteka buri muntu ujye uduha Data ibyo tugusabye kandi n'ibyo twibwira mu mitima yacu. Habwa icyubahiro n'aka kanya n'iteka ryose. Amen. Uyu munsi ni umunsi nawo mwiza. Ni umunsi Uwiteka Imana yaremye kugira ngo tuwishimire. Uyu munsi ndashaka kugira ngo tuganire ikintu gikomeye cyane, kandi iki kintu tugiye kuganira, umuntu udakunda uburinganire, umuntu udakunda ko abadamu bagira ijambo, uwo nguwo rwose mbaye nkubwiye hakiri kare, nushaka ube uretse, kuko ngiye kuvuga ibintu bitaryoheye amatwi yawe. Ngiye kuvuga ibintu wenda tugize wumva ahandi cyangwa se wumvishije, ariko ngiye kuvuga ibintu kugira ngo buri muntu wese ukurikiye nanjye amenye ngo ni iki gituma ngira boldness, ni iki gituma abantu b'abadamu bashira amanga, ni iki gituma tugira boldness yo kuvuga ubutumwa bwiza no kuganira, no kugira ngo kuko ahantu mo nganira hari abadamu, hari abahungu, hari abakobwa, hari abagabo, hari buri muntu wese. Rero ndagira ngo mbabwire view yanjye, nuko nizera ibintu, nuko mbona ibintu, kugira ngo tubashe kugendana. Ikintu kitoroshye, ariko nanone nkaba mfite confidence muri Kristo ko ibingibi tugiye kuganira ari iby'ukuri. Rero ndasaba ngo Mwuka Wera afungure amatwi yawe y'umwuka kugira ngo ubashe kumva ibyo mvuga. Mwuka Wera afungure ahumure amaso yawe y'umutima kugira ngo ubashe kumva ibyo ngiye kuvuga, kuko ibyo ngiye kuvuga hantu reka nibaze ko kitari bukubangamire, ariko mu by'ukuri niko kuri kandi niko kutumye nicaha imbere ahangaha. Ni nako mbyumva, ni nacyo gituma nshize amanga, ni nacyo gituma mfite confidence cyane muri Kristo. Haleluya. Tugiye kuganira ku buringanire muri Bibiliya. Tutagiye muri byinshi gusa, sinakabaye mbyita uburinganire, ngiye mbyita ubwuzuzanye muri Bibiliya. Haleluya. Kuko amateka ndabizi ubu ngubu hari umuntu umwe umaze kuvaho atugiye kuvuga iby'abagore n'uburinganire. No, yaba wari witonze gatoya ukarangiza ukumva ibyo mvuga, ntujyaginga igitabo kuri cover, banza ukomeze wumve ibi biganiro tuganira, nuzumva wumvikana nanjye ndakubwiza ukuri tuzakomezanye tukore ubutumwa bwiza. Abagendana n'abahuje, y'abantu badahuje ntimubasha kugendana. Imana rero ikumere umugisha ko tugiye kubiganira, cyane cyane nk'umuntu w'umudamu wicaye kuri iyi ntebe uvugana namwe nshize amanga, nakumva iki kintu aricyo twabaza tukaganiraho, noneho wacyumva ukumva ko wenda ubyumva nkanjye, cyangwa se ufite ukuntu byumva washyira no muri comment. Reka mbabwire, nishimiye cyane iyi cano yahagutse aho jye nawe duhuriye. Iki kintu numvaga ari ikintu gikoma kuvugwaho, ariko ntabwo byoroshye kugira aho uvugira cyane ijwi rirenga, nubwo tutari benshi kuri uyu murongo, ariko basi niyo umuntu umwe yabyumva akabyumva neza, wenda tugahuza iyo myumvire jye nawe, nanezerwa cyane. Ariko reka tusome ijambo ry'Imana tubanze tuvugeho gatoya, kuko abantu benshi bavuga byinshi, bakavuga bati umugore ntushobora kuba umupasiteri, umugore ntushobora kuba dada, umugore ntushobora kuba iki. Ariko tuzagenda tureba abagore bagiye batandukanye muri Bibiliya, ndetse no mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya, abagore benshi b'intwari bakoze ibikomeye, baridingaga house churches. Umuntu yarambwiye, ariko ntabwo yambwiye agamije bibi, yarambwiye ati se ko byanditswe gutya na gutya, noneho ukaba uri umudamu, ni kuki wita pasiteri? None ngiye atariko ntago nkubwiye kugira ngo ntago ndimo andavude ya muntu yabyita ngo kida, ntago ari kugupinga, ahubwo ndagira ngo nsobanukirwe n'iki kigutera kuvuga ushize amanga. Ndavuga ni kinera kuvuga, naramushubije ni kinera kuvuga shize amanga. Namenye ukuri, namenye aho umuntu ahurira n'Imana ko ari ibanga ry'umuntu, ariko ukuri kuri muri Bibiliya. Namenye yuko umugore muri Bibiliya
ibintu byanditswe afite uruhare runini cyane rukomeye rw'ubutumwa bwiza bw'umwimerere cyane bikomeye. Hanyuma ndamubwira insomye muri nanjye najyaga nishidikanyaho nyine wageraho ngaho abantu bakakubwira bati ntabwo wavuga ijambo ry'Imana ugatangira kwishidikanyaho. Nasomye muri Yohana mu gice cya 20 iki gice cyaranyubatse cyane nicyo gira ngo dutangirireho tuganira. Haranditse muri Yohana mu gice cya 20 ku murongo waho wa 11 nibura se tukageza ku murongo wa 18. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo rikomeye kandi ritangaje. Ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu yiyereka Mariya Magadalena. Ariko Mariya yari ahagaze ku gituro arira. Akirira arunama arunguruka mu gituro abona abamarayika babiri bambaye imyenda yera bicaye umwe ku musego n'undi ku mirambizo aho intumbi ya Yesu yari yarashizwe. Baramubaza bati mugore urarizwa n'iki? Arabasubiza ati nuko bakuyemo umwami wanjye nanjye sinzi aho bamushyize. Amaze kuvuga yo arakebuka abona Yesu ahagaze ariko ntiyamumenya ko ari we. Yesu aramubaza ati mugore urarizwa n'iki? Urashaka nde? Yibwira ko ari umurinzi w'agashyamba. Aramubwira ati mutware, niba ari wowe umujyanye ahandi mbwira aho umushyize nanjye mukureyo. Yesu aramubaza ati Mariya. Arahindukira amwitaba mu ruheburayo ati Raboni, risobanuye ngo databuja. Yesu aramubwira ati ntunkoreho kuko nzamuka ngo njye kwa data, ahubwo ujye kubwira bene data yuko nzamutse ngiye kwa data ari we so, kandi ku Mana yanjye ari we Mana yanyu. Mariya Magadalena aragenda abarira abigishwa inkuru ati nabonye umwami, kandi abatekereza ibyo yamubwiye ati genda ubwire bene data. Iyi nkuru yaranyubatse cyane, ndetse yewe ndi umuntu utarashatse no kujya kuba ngo ndavuga ubutumwa bwiza ngo ndakora ibiki, ariko iyi nkuru nyibonye navuze ngo kama mbaye. Ahangaha iyi nkuru uyisomye neza uyivanye mbe gusomye igice cyose usanga aba bagore harimo na Mariya Magadalena baragendanye na Yesu kuva Galilaya. Ngo bavuye za Galilaya bagendana na Yesu, barimo abagore batavaga iruhande rwa Yesu bagendana nawe, ntibigeze bamureka n'igihe bamufataga n'igihe bamumbabambaga no ku musaraba barahagaze kugeza aho bagiye bakareba aho bamushyinguye. Umwami aho bamushyinguye muri cya gitare barahareba barahitegereza, kuko isabato yari igiye kwinjira batari bemerewe kujya kumukoreraho imihango. Babasigaga imibavu icyo gihe mu mihango y'iwabo ntibari bemewe kubikora, ariko barareba aho bamushyize kugira ngo mu gitondo ku cyumweru cya kare mu gitondo bazagende isabato ivuyemo bajye gukora iyo mihango, kuko bumvaga ko bagomba kuyikora. Bagezeyo Bibiliya tubwira ngo bahasanga marayika. Urumva muzasome iyo account iri muri Matayo, muzahasome ariko reka dufatira ahangaha. Reka gusa giye mbabwira ibyo nasomye kandi ariko kuri ntongeraho n'ijambo na rimwe. Bahageze babona mu rutondo rw'akare cyane babona ibuye iryari rihari ryahavuye, ariko ubwo ngo bagiye batekereza bati se iri buye ryabaye turivanaho gute, ariko basanga ryavuyemo. Urumva bahageze basanze ryavuyemo basanga Yesu ntahari. Iyindi account iravuga ngo barirukanka bajya gutabaza Petero na Yohana, bajya gutabaza intumwa. Urumva Petero na Yohana wabonaga ko aribo barida babo, nabo baraza. Bibiliya tubwira ngo ndetse Yohana yarirutse cyane asiga Petero, undi nawe Petero araza barahagera barareba koko basanga Yesu ntawe uhari. Basanze Yesu ntawe uhari barigendera, ariko ngo Mariya ndasoma ibyanditse ahangaha ntiyahava agumaraho, bagiye asigara arira yibaza aho umwami we yagiye. Icyo nshaka kugumaho rero nuko Yesu yamwiyeretse aramuhamagara ati Mariya urarizwa n'iki? Mugore urarizwa n'iki? Mariya urarizwa n'iki? Urashaka nde? Tumaze kubisoma Yesu aramuhamagara aranje aramubwira ati ntunkoreho, ariko aramubwira ati genda ubwire bene data ko ngiye kwa data ari wese. Genda ubwire bene data genda ubwire bene data
ko ngiye ku mana yacu ariyo mana yabo, amutuma ku ntumwa. None se nkibaza, umwami Yesu uyu nguyu ntabwo yari azi ibyo akora? Umwami Yesu ntabwo yari azi ko agomba kuvugisha Petero kuko ari wari mukuru? Ntabwo yagomba kuvugisha Yohana ari wa wundi intumwa yakundaga cyane, ariko ahitamo kwiyereka umugore, arangije atuma umugore ati genda ubabwire. None se Yesu Kristo wazutse nta wundi uramubona usibye abamarayika bari baraho, akavuga ati umugore genda ubabwire, ari umugore genda ubabwire. Yagiye kubabwira adahagaze imbere yabo. Mwibuke neza yuko intumwa babaga bari kumwe, bari mu materaniro, presence yabo babaga bari kumwe, yabaga ari group, babandi 12 babaga bari kumwe, bari hamwe. Ntabwo yabaga ari umuntu umwe, bari kumwe, bari ahantu bari kumwe. Yaraza agomba kubasanga, yaraza agomba kubabona, aragenda arababwira. Bari bateranye ari abagabo. None se ko Yesu watoranije intumwa gusa z'abagabo, ni ukubera iki yatumye umugore ngo ajye kubwira abagabo? Ni ukubera iki yatumye uyu mugore ngo ajye kubwira abagabo, kandi aba bagabo akabasanga bari hamwe, akavugira imbere yabo? Uyu munsi se uravuga ko Yesu yahinduye cyangwa Yesu atazi icyo akora? Ahubwo reka nkubwire ibanga. Bibiliya iragahorera Bibiliya. Shima Imana ku ijambo ryayo. Iyo wamaze gusobanukirwa, haleluya, iyo wamaze gusobanukirwa uriwe, ukuri kwakumaze kukugeramo, iyo wamaze gusobanukirwa Yesu, haleluya, no kugenda kumuvuga muvuga, waba umugore waba umugabo. Ariko ndashaka ngufata ako kantu konyine, ni ukubera iki Yesu yabwiye Mariya ngo genda ubabwire. Uwo rero icyo maze kubisoma, maze kubyumva, nanjye naravuze ngo Yesu namenye, uyu Yesu namize, uyu Yesu wankoreye ibi, nanjye ngomba kubabwira. Ariko si ukubwira, ni bene data nyine. Bene data n'abagabo n'abagore, bene data, haleluya, n'igitsina cyose. Rero Imana ntiyigeze iheza umugore, ahubwo hari ikibazo. Ibi ngibi ndabivuga gusa, ndabivuga nk'ikiganiro, ariko tuzagera aho twigeho gatoya. Ubu ngubu tuba tuba tugishaka gukominika gusa kugira ngo nyine abantu bamenye umusimamo wacu. Hari abagore benshi b'intwari, nk'uko Imana, nk'uko umwami atahamagaye abagabo b'isi yose ngo abagire intumwa, ni nako atahamagaye n'abagore bose ngo abagire intumwa. Ariko nakubwira ngo Imana ifite ubwuzuzanye budasanzwe, cyangwa uburinganire. Yigishije uburinganire ku nzira zidasanzwe. Reka nkwereke, Yesu hari afeya zindi atigeze yinjiramo. Wibuka igihe yinjiraga muri Yerusalemu, baririmba, bamusasiye amashami n'ibindi, bavuga hozana hozana hozana. Umwami yarababwiye, kuko bari bazi yuko, urumva, turabizi neza, buri muntu wese arabizi, umukristo wese arabizi yuko icyo gihe Yesu yaziye yatangiye gukoramo umurimo, Abayisiraheli bari mu buretwa bw'Abaroma, bari barabishe nabi, babatwaza igitugu, babishyuza imisoro y'ikirenga, umusoro w'iki, umusoro wa kiriya, babakandamije, bategereje umwami uzaza kubavana muri ubwo buretwa. Bamaze kumenya Yesu ko ari umwami, dore ko yaje yagendera no ku ndogobe, nk'uko ibico yabo ya kera yari iri, bazi yuko agiye kubakiza Abaroma, agiye kubakiza Abaroma, agiye kubakiza uburetwa, akimaka ingoma y'iteka ryose. Nibyo bari bategereje, nibyo bamurebagamo. Ariko Yesu ngo ararira, aravuga ati kuko mutamenye igihe cyo kugendererwa cyane. Kuko bo barebaga physical needs zabo, barebaga bari Abaroma babamereye nabi, barebaga ibibazo barimo. Ariko Yesu ntabwo yaraje kubavana mu maboko y'Abaroma, kuko yari yarabavanye muri Egiputa mu maboko ya Farawo, ubu yaraje kubacungura mu nzira y'umwuka. Ntibabimenya rero, bo bireberaga iki? Ibibazo bari bafite. Barangije uwaruje kubakiza Abaroma, bagiye kubona bamufunze, bamufashe, barangije bati mubambe nabambwe. Ibyo rero natwe nuko tumeze muri iki gihe. Tubona ibintu mu maso yacu nk'uko tubireba. None se ubwo Yesu
utaragiye kubaha uburenganzira ngo bavane mu buretwa, mwumvaga ko azajya kurwana noneho n'intambara y'abagore n'abagabo genda yishu amategeko bari barashyizeho yose akandamiza umugore. Jewe reka mbivugira, ndashima Imana yandemye ndi umugore, mfite amafiyeri yo kumva ndi umugore, ariko ugiye mu Bayuda bo bashima Imana ko yabaremye atari abagore. Yesu Kristo umwami ntabwo yigeze afokasinga ku bitamuzanye, ntabwo yaje gukemura agenda issues, ntabwo yaje gukemura ikibazo cy'abaroma cy'ubukoroni n'uburetwa, no, ariko hari abatabimenye bagomba gukora ibyo. Abatabimenye muri bo nibo bavuze ngo nabambwe, kuko bagombaga kumugira umwami w'Abayuda kugira ngo bavane ku buretwa n'ubukoroni bwari physically aho ngaho mu gihugu cyabo. Abandi batamumenye icyamuzanye nibo bamuzaniye umugore ngo wafashwe asambana, kandi itegeko rihana uwafashwe asambana n'umusambanya, ariko ya mategeko yo gukandamiza abagore nyine bazana uwaje kumusambanya, bazana umugore bafasha asambana, ariko ntibazana uwo basambana nawe. Iki kintu cyose turakizi, tuzi kuvuga ngo utariho icyaha ngo natera ibuye. Bazana umugore, ariko uriya mugore ntabwo yigeze amucira urubanza. Aho ngaho ubwo Yesu ntayo yaragikoze koko, ariko jyewe shingiye cya kindi nsubiye kuri cya kindi ndaguma ngisubireho kugira ngo tucyumve. Niba Mariya umugore wo Yesu yirukanyemo abadayimoni 7, ariko Mana we udasoma Bibiliya, abantu ngiye soma Bibiliya, umugore akamubwira ati genda ubabwire, azi ko ari basange bicaye ahantu abagabo bateranye, umugore avugira mu iteraniro. Wow, Yesu ntacyo atakoze kubijyanye n'abagore. ahagutse n'ahanje nawe.